kimwe nk'undi mwene gihugu wese ahuje ibisabwa gutanga ibyangombwa bijyanye no gutanga kandidatire ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Nanjye career politique and career na développé mu buto bwanjye. Urugendo rwanjye rwa politique n'ubuzima bwa buri munsi kubera ko ntago yobura ikigo cy'ishuri utari umunyapolitike. Rero ubuzima bwanjye bwa buri munsi mba nk'umunyapolitike ukunda igihugu cye kandi wifuza kubona igihugu cye gikomeza gutera imbere. Icyizere mfite ni kuba nshobora kudepoza kandidatire umuntu wangize uwo ndiwe akiri mu bakandida uyu munsi. Ni iby'agaciro rero kugira ngo nanjye improve ko imbaraga ubushake guverinoma imwe bw'abanyarwanda yashyizemo kugira ngo igihugu cyacu gitere imbere. Uyu ni umwe mu musaruro. Icyo ni icyizere gikomeye cyane ko mpagaze hano uyu munsi nyuma y'imyaka 30 y'amahano igihugu cyacu cyanyuzemo. Ntekereza ko ibyo ubwabyo ni icyizere. Ntekereza ko buri wese agira option kandi kuri njye option yanjye nabonaga ko umwanya nkwiye ku applying aho ni umwanya w'umukuru w'igihugu kubera ko ni intebe iri significative, ni intebe ihindura ibintu mu buryo ubwo ari bwo bwose iyo ugiriwe icyizere n'abaturage kabone n'ubwo utagirirwa icyo cyizere. Ariko njye ndacyari muto ndacyafite ibyiringiro ko no mu bindi bihe bizaza byibuze ntangiye gutya byaba ari step nziza kandi ishobora kumfasha kugera ku nzira. Igishya ubuzima bwanjye ndi umurezi maze imyaka irenga 13 mba muri sekiteri y'uburezi mbana n'urubyiruko mbana n'abana umunsi ku wundi. Ni ukuvuga igishya nta kindi ni ugukomeza kurema isura cyangwa se ishusho y'igihugu ariko bihereye ku bene gihugu hasi nk'umuntu ubana nabo rero umunsi ku wundi nk'umuntu ubaho mu buzima nk'ubwo umunsi ku wundi. Ni byiza cyane kuba hari byinshi ushobora guhindura. Ndamusengera icyizere n'abaturarwanda. Urugendo rwo gushaka ibyangombwa nta kigeze kingora kubera ko byanze bikunze igihugu cyacu cyateye imbere ushobora gukora muvoma amasaha 24/7 nta kigeze kingora nzanye imikono 617 ndumva kandi nta ibi ntaho bihuriye n'ubuhanzi kubera ko ubuhanzi ni sector iri apart y'ubuzima bw'umuntu busanzwe bwa buri munsi. Ibi ni bijyanye n'ubuzima bw'igihugu bwite muri rusange. Umuhanzi apfa ruko inganzo yapfuye iteka ryose igihe mbonye icya inspiration ariyo ishobora gufasha kugira umusanzu itanga kuri community nyarwanda muri rusange. Nakora text urubyiruko n'ubu nibyo nsanzwe nkora nibyo mbamo nibwo buzima bwanjye bwa buri munsi. Ni ukubigisha kuko igihugu cyacu na source mineral cyangwa se ubukungu mu butaka buhambaye dufite ku buryo abenegihugu bose bashobora kwihaza. Ariko nituramuka twigisha abenegihugu bacu bakaba edike igihugu cyacu kizatera imbere ndetse nibyo twifuza kugeraho tuzabigeraho cyane ko iyo usubije amaso inyuma amateka y'igihugu cyacu birivugira ubwabyo ababohoye igihugu bakagishyira ku murongo bari bato batari gito. Natwe rero uyu munsi turi bato batari gito bashobora gufatira mu ngata abo bose bakoze ibikorwa by'indashyikirwa kugira ngo uyu munsi tubone igihugu cyacu gihagaze. Dufite imyumvire yo kumva ko politiki burya ari uguhangana ari uguhangana. First of all twese turi abenegihugu. Kuba turi abenegihugu ibyo ubwabyo birahagije kugira ngo dusenyere umugozi umwe kuruta ko twabaho duhangana. Ntabwo rero njye nta muntu n'umwe ndi muri competition nawe nta muntu n'umwe ndimo guhangana nawe ahubwo njye ndimo ndakabya inzozi zanjye kubera ko mbayeho mu buzima nifuje kubamo. Mbayeho mfite umutekano ngenda amasaha 28 twigisha abana turera abana nta muntu baza ngo uruko ande so ninde so wanyu ninde. Umwana wese wakoherereje uramwedika ukamusora kandi hari byinshi bigaragara. Ntekereza rero nta competition ndimo ngenda umwe n'igihugu ushima Imana ahubwo ushaka gufatira cyangwa se gutanga umusanzu kugira ngo ibyagezweho bikomeze bitazigera bisubira. Ntekereza ku bijyanye n'ubuhanzi n'ubundi nkora umuziki ariko ujyanye no gutanga amamesaje kwerekana ibitagenda neza kugira ngo inzego zitandukanye zigire icyo zibikoraho. Nka album yanjye iheruka ya kabiri ariko yitwaye intumwa za rubanda bampamagara abadepite n'abandi bari mu nzego zitandukanye kuko intumwa ya rubanda ntabwo ari bari muri parloma gusa. Intumwa ya rubanda ni umwenegihugu wese nzi ko ari cyo ashobora gukora igihugu kigatera imbere. Mbabahamagara rero ko bakwiye kuva aho bari mu maofisi n'andi hatandukanye bakaza kuritera aho bibera bagafasha abantu nk'uko nk'itangazamakuru mubikora. Buri munsi na buri kanya Isibo FM inyungura ubwenge. Mwumvise neza cyane yitwa Habimana Thomas cyangwa se nka Thompson izina akoresha mu muziki. Bwumvise ibyo azanye yego yumvise ko ari umurapeye cyangwa se album aheruka yise intumwa za rubanda ubwo nyirage kubera intumwa yadaga ari intumwa ya rubanda intumwa za rubanda we yatanze kandidatire ku mwanya w'umukuru w'igihugu ntibabone umukwiriye aya urumva ngo yitse ari uko bizagenda kuri cyane muto ariko ntacyo ni ukugerageza kandi ari umuyobozi gukwiye bita mu
kugora initiative ya kuyobora ega kuyobora se ninde muntu utari umuyobozi kugira ati kuki abari muri bo kujya mu gutanga kandidatire cyane ubundi bari mu nibo bashaka bazi bwo nyine icyo kugira umva twabonye bavuye muri uri primaire bavuye za burira barabongereye agashahara se no sibazo ntago birarangira baracyakeneye ibindi bice gukemura ibindi bibazo